bavandimwe ndagira ngo aka kanya tuzirikane ku munsi mukuru duhimbaza kuri iki cyumweru, aho duhimbaza umunsi mukuru w'umutagatifu Karoli Rwanda na bagenzi be bapfuye bahawe izina rya Kristo mu gihugu cy'Ubugande. Amasomo rero tuzirikana akadufasha kumva uburyo bene Kristo atagomba gukangwa n'ibitotezo, atagomba gucika intege kuko Pawulo yanabitubwiye ko ntacyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Turazirikana cyane cyane isomo rya mbere dusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abamakabe umutwe wa karindwi. Bukeye baza gufata na none abavandimwe barindwi hamwe na nyina. Umwami abakubitisha imikwege n'imirya n'ibimasa ashaka kubahatira kurya inyama z'ingurube zababuzwaga n'amategeko. Nuko umwe muri bo aravuga ati, mbese icyo mutubaza cyangwa se wifuza kutumenyaho ni iki? Twiteguye gupfa aho guca ku mabwiriza y'abasekuruza bacu. Wa kabiri na we agiye kunogoka aravuga ati, wa mugome we, uratwambura ubuzima turimo, ariko umwami w'isi azatuzura tubeho iteka, twebwe dupfuye duhowe amategeko ye. Nyuma y'uwo batangira kubabaza n'uwa gatatu, aherako azana ururimi nk'uko bari bamusabye, arambura amaboko nta mususu. Nuko avugana ubutwari ati, iyi myanya y'umubiri ikesha nyir'ijuru, ariko ku mpamvu y'ishyaka ry'amategeko ye ndayisuzuguye, kandi niwe nizeye ko azayisubiza. Umwami ubwe n'abari kumwe na we batangazwa n'ubutwari bw'uwo musore wahinyuraga ububabare. Uwo nguwo amaze gupfa basingira n'uwa kane na we bamubabaza kuri ubwo buryo. Agiye kunogoka aravuga ati, ikiruta ni ukuguma mu biganza by'abantu upfana icyizere uhabwa n'Imana cy'uko izakuzura, kuko wowe udateze kuzukira ubugingo buhoraho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bavandimwe, Charles Rwanga na bagenzi be bahawe Imana mu gihugu cy'Ubugande byabaye mu ntangiriro y'ubukristu bugera muri aka gace kacu, cyane cyane mu myaka y'igihumbi magana inani na mirongo inani na gatandatu. Ibyababayeho inamugongo bakabahambira mu miba y'imbingo bakabatwika bumva, ariko baririmba bishimye, bigaragaza ubutwari abakristu ba mbere bagize, ndetse ari nabwo bwatumye ivanjiri inagera iwacu. Abamisiyoneri ba mbere bagahitira i Save basanye n'abakadeshiste bari bababonye iryo totezwa ryabereye na mugongo. Iri somo rya mbere tumaze kuzirikana nibyo mu by'ukuri ritwereka uko abamaritiri abaho Imana bwa mbere bemeye guhara amagara yabo, bemera guhara ingingo z'imibiri yabo kubera kurwanira ishyaka amategeko y'Imana. Ntibashaka guca ku mabwiriza bahawe n'abakurambere babo, ku mategeko basigiwe n'abakurambere babo. Baravuga ati, twiteguye gupfa aho kugira ngo duce ku mabwiriza y'abasekuruza bacu. Bavandimwe, ubukristu buradusaba ubutwari, ubukristu buradusaba kuba abahamya b'ibyo twemera, ntibube mu magambo gusa ahubwo bugaragare mu bikorwa. Kuko Yesu mu ivanjiri niwe ugira ati, imbuto ye
butaka iyo ikaguye mu gitaka ngo igute ikomeza kuba yonyine, naho iyo iguseye imbuto nyinshi ukunda ubuzima bwe arabubura, kandi uwanga ubuzima bwe muri iyi si azabukomeza kugera mu bugingo bw'iteka. Ushaka kumbera umugaragu nankurikire, maze aho ndi aba ari naho umugaragu wanjye azaba. Byongeye ungaragira Data azamwubahiriza. Ibi ngibi Yezu yabivuze igihe Pasika yari yegereje, agaragaza ko byanze bikunze agomba kuzajya mu nda y'isi akamaramo iminsi itatu kugira ngo abashe kubyara imbuto nyinshi. Kiliziya rero yavutse mu by'ukuri kuri ayo maraso yamenywe n'abatagatifu bemera guhara byose kubera Yezu Kristo. Natwe iki cyumweru kidufashe gifasha abakristo banyuranye, cyane cyane ko ari cy'abarayiki, inama y'abepiskopi bo mu Rwanda yifuje ko uyu munsi w'abarayiki wajya wizihizwa duhimbaza abatagatifu Karoli Rwanda na bagenzi be, kugira ngo abakristo bagire ubutwari. Wowe uteze amatwi, ese muri iki gihe witeguye gute kwakira ibitotezo, ibitotezo Kiliziya iri kunyuramo, ibitotezo uhura nabyo buri munsi, yewe ibitotezo byo gukomera ku mategeko y'Imana? Uhagaze he muri uwo murongo w'amategeko y'Imana? Witeguye gute guhamya kwemera kwawe? Yezu ati mu rumuri rw'isi, mu rumunyu w'isi, ariko se umunyu wakayutse wawusubishamo iki uburyohe? Muri iki gihe cya coronavirus turimo, ese wari waba warakayutse? Ese aho utuye uracyamurikira abandi? Uracyabwira ko Imana itakwibagiwe, Imana iriho, ko Imana byose ibona kandi izadukiza? Dusabe Imana itwongerera ubutwari nk'uko abavandimwe, abaturanyi, ababaye batagatifu mu Bugande ntabwo bari impanuka, ahubwo banze gushimishwa n'iby'ibwami, barwanya amafuti y'ibwami, bo bakomera ko bemeye, dore ko babashinjaga ko boshywa n'abamisiyoneri, ariko ntabwo byari byo. Aho ngaho Uganda baho Imana barimo abakatolike, barimo aporo, mu madini anyuranye, ariko kubera ko bari barakiriye ukwemera bemeye kukumenera amaraso yabo. Pawulo rero yabitubwiye na bitadutandukanye n'urukundo rwa Kristo. Ibyago se, agahinda, ibitotezo, oya, nta na kimwe cyakagombye kudutandukanya n'urukundo Imana idukunda muri Yezu Kristo Umwami wacu. Yakomeje bivuga koko ari iby'ikuzimu, ari iby'ijuru, nta kintu na kimwe cyagikora kudutandukanya n'urukundo Imana idukunda. Abavandimwe, dusabirane kuri iki cyumweru kugira ngo buri wese abe umuhamya, kandi ukwemera twakiriye buri wese yumve ko yagupfira, aho kugira ngo umuntu yihakane Imana, aho kugira ngo umuntu yihakane Yezu Kristo, umuntu yakemera akamena amaraso. Ikindi kandi tube abahamya b'ukuri, tube abahamya b'urukundo, tube abahamya b'ibyo Yesu yakoze, kandi koko buri wese aho yahuriye na Yesu arahazi. Ukwemera twakire muri batisimu kudukomeze, kudufashe kugira ngo buri wese aharanire kuba intungane nk'uko Data wo mu ijuru ari intungane. Nibyo koko Zaburi ijana na 24 ibivuga neza, twarabusimbutse nk'inyoni ivuye mu mutego w'umuhigi. Iyo Uhoraho ataturengera, igihe abantu bari badahagurukiye baba baratunze bunguri mu mugurumano w'uburakari bwawe, ubwo ngubwo amazi aba yaraturenzeho, umugezi uhurura uba waraduhitanye, ubwo ngubwo amazi asuma aba yaraturenze hejuru. Arakarama Uhoraho, umutego waracitse turabusimbuka.
ubuvunyi bwacu buba muri uhoraho nyirizina, we waremye ijuru n'isi. Twarabisimbutse nk'inyoni ivuye mu mutego w'umuhigi. Bavandimwe, dusaba Imana kugira ngo itwibutse ibyiza yadukoreye aho yadukuye, maze tuyikomereho kugera n'ubwo twahara ubugingo bwacu. Ntabwo bizavuga ngo natwe badutwike, ariko ubumaritiri Imana dushaka muri iki gihe ni ukuba abakristu b'ukuri, amategeko y'Imana tukayakomeraho, tukarangwa n'itegeko ry'urukundo, tugakunda abavandimwe, tugakunda bagenzi bacu nk'uko natwe twikunda. Mana yacu, turagusingiza wowe abagogwe bavuga ibigwi, turakurata tugira tuti koko uri Nyagasani. Nyagasani Yesu, mana nawe.